Kuri uyu wa gatandatu tariki ya 9 Werurwe abanyarwanda batuye mu gihugu cya Norvège n'inshuti z'u Rwanda bizije umunsi mpuzamahanga w'umugore witabiriwe n'abasaga 50. Birori byaranzwe no kuganira ku rugendo rwagije Rwanda ku ihame ry'uburinganire rukaba ari kimwe mu bihugu biza ku isonga mu guteza imbere uburinganire ku isi. Ibyo birori rero byitabiriwe na ambasaderi w'u Rwanda Dr. Diane Gashumba uhagarariye u Rwanda mu bihugu by'Uburayi bw'Amajyaruguru ndetse n'intumwa zo mu nteko ishinga amategeko ya Norvège. Abayobozi mu karere kabereyemo ibyo birori ndetse n'abibigo byigenga ibyo muri ako karere. Depite Riri Christine Rangers uri mu bitabiriye yavuze ko kubona abanyarwanda muri Norvège uko bahura bakaganira igihugu cyabo byamutiye amarangamutima. Yavuze kandi ko azi neza ibikomere umunyarwanda ahuye nabyo muri Jenoside yakora Abatutsi, ariko akabashimishwa no kubona abanyarwanda bahura bishimye baganira iterambere. Leontine Umugiraneza uyobora abagore mu muryango w'abanyarwanda batuye muri Norvège yagaragaje ishimwe rikomeye cyane abagore b'abanyarwanda bafitiye Perezida Paul Kagame asobanurira abateraniye aho ko kuba umuyobozi w'igihugu yemera ko igihugu kiba kitatera imbere hari ivangura iryo ryo ryose akaba yarabiharaniye byatumye abagore b'abanyarwanda biyumvamo icyizere. Yashimiye rero abagore bagize imbaraga zo komora ibikomere bya bagenzi babo n'ibyabo batewe na Jenoside yakora Abatutsi bakemera kubera imfubyi, bamwe rero bakabikora nabo bakiri bato. Ambasaderi Dr. Diane Gashumba yagarutse ku ijambo rya Perezida Paul Kagame ngo yifatanyaga n'abanyarwanda kwizihiza umunsi w'abagore ku isi tariki ya 8 Werurwe, agaragaje ko umugore ari inkingi y'iterambere. Ambasaderi Dr. Diane Gashumba yagaragaje ko u Rwanda rwashyize imbere uburinganire binyuze mu nzego zose, hashyirwaho amategeko n'uburyo bwo gusuzuma ko iryo hame ryubahirizwa mu nzego zose. Ati dushobora, ati kandi dukurikiranye, ati duhora dukurikiranye n'ibihugu ahagarariyemo u Rwanda aribyo biza ku isonga nka Finland, Norvège, Sweden na Denmark. Yagaragaje ko kuba u Rwanda ruhora ari urwa mbere muri Afurika mu kwimakaza uburinganire by'agaciro bigashimangira umuhate Perezida Paul Kagame yabishyizemo. Ambasaderi Dr. Diane Gashumba yagaragaje ko kuba urugo mu Rwanda abagore barahawe uburenganzira bungana n'abagabo ku butaka, kuzungura, kwiga, kujya mu nzego zifata ibyemezo byagize umusaruro ukomeye cyane, harimo gushyiraho amategeko arengera umuryango kandi bizamura ibipimo by'izi mu nzego nyinshi cyane. Natanze ingero z'ibipimo by'abana bagana ishuri, abiga bakagera muri kaminuza, byose bigenda bizamuka. Ambasaderi Dr. Diane Gashumba kandi yasoje ashimira cyane abanyarwanda batuye muri Norvège uko bahora bashyize hamwe bashishikajwe n'ikibateza imbere kigateza imiryango yabo imbere n'u Rwanda. Abasaba rero gukomeza kudapfusha ubusa amahirwe bahabwa n'igihugu cyabo no kutibagirwa imbaraga zagiye mu kucyubaka. Ibirori byaranzwe no gusabana imbyino nyarwanda hamwe n'itorero ry'urubyiruko. Mu karere ka Rutsiro mu ntara y'Iburengerazuba rurageretse hagati ya Gitifu uvugwaho gusambanya umugore wa Sedo. Mu karere ka Rutsiro haravugwa intambara hagati y'abagabo babiri bose basanzwe ari abakozi b'akarere ku rwego rw'akagari, bapfa kuba umwe avugwa gusambanya umugore wa mugenzi we. Uyu mugabo usanzwe ari Gitifu wa kamwe mu tugari tugize murenge wa Kigeyo arashinjwa na mugenzi we usanzwe ari Sedo muri kamwe mu tugari tugize murenge wa Mushonyi. Bivugwa n'abo bagabo bombi ngo babashije kuganira na kinyamakuru bwiza.com ushinjwa gusambanya umugore wa mugenzi we. Ati batanze amakuru ko byabaye mu ijoro ryo kuwa gatanu tariki ya 8 Werurwe 2024 mu murenge wa Murunda, aho basanzwe rero batuye n'imiryango yabo. Andi bavuga rero rumwe ibyo kuba Gitifu rero asambanya umugore wa Sedo. Sedo uvuga ko yasambanyirijwe umugore mu kiganiro hahe kinyamakuru bwiza, avuze ko ubwo yaratashye yakomanze umugore agatinda kumukingurira. Akimara akamara rero akanya tuje akumva mu nzu havugiramo ijwi ry'umugabo. Ati naratashye nkomanze ati ku idirishya ry'iwanjye, umugore ati ndakunkingurira. Ati mara akanya gato ntuje ati numva mu nzu havugiramo ijwi ry'umugabo. Ati yaciyemo akanya umugore amukingurira idirishya agira ngo nagiye ku rugi. Ati mbona rero Gitifu niwe rero usohotse mu idirishya, ati turagundagurana ari nako rero ntabaza, ati andusha imbaraga ariruka nk'uko yabigarutseho. Raporo ya mudugudu akomeza avuga ko ibyamubayeho atari iby'uyu munsi gusa, ati kuko asanzwe abwirwa ko uyu Gitifu ajya yinyabya ku mugore we akagira uko yigenza, akaba rero asaba inzego z'ubuyobozi rero kuba ngo zamurenganura ku byabana ngombwa zikamuhanira gusenyera umuyobozi mugenzi we. Gitifu uvugwaho gusambanya umugore wa mugenzi we yakanye ibyo avugwaho byose nk'uko yabigarutseho mu kiganiro agiranye n'umunyamakuru bwiza ku rukuta rwe rwa WhatsApp. Ati singiye gusa avuze ko musambanyiriza umugore, ati n'ubushize
yatabaje ku gasozi ngo umuntu aramucitse nka saa yine z'amanywa sinzi niba rero bahora bamucika ati kindi nuko atuye ahantu hatuwe mu bucucike ati icyo gihe rero yari kuba yaratabaje bakamfatira mu cyuho bivuze ko ashaka kumarabika ati umuntu ufite abaturanyi koko ati yabura umutabara mu bibazo bikoreye muri ako gace akomeza avuga ko uyu muyobozi atayobewe aho yarega umuntu afashe asambanira iwe ati n'uburyo yamufata nde uretse gusebanya ndetse no guharabika ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro bivugwa ko iperereza rero bivuga ko iperereza riri gukorwa kuri iki kibazo umuyobozi w'akarere ka Rutsiro Kayite Sida TV mu kiganiro na Bwiza yemeje ko ayo makuru bayahawe ariko bagikora iperereza kuri yo kugira ngo bamenye ukuri utamakuru twaramenye twoherezayo abayobozi amakuru y'ibanze ati twahawe nuko nta muntu bahasanze ati nta n'igihamya ko biriya bintu byabayeho ati kandi umugore akabihakana turacyakurikirana ngo tumenye ukuri kwabyo akomeza avuga ko baramutse basanze amakuru bahawe ari ukuri byaba ari uguhungabanya umudendezo w'ingo ndetse ugitifu bivugwa akaba yabihanirwa nuko imibozo y'akarere yakomeje kugenda bivuga mabwire ko Perezida Paul Kagame yatorewe guhagararira RPF inkotanyi matora y'umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame kuri wa gatandatu tariki ya 9 Werurwe yatorewe guhagararira ishyaka RPF inkotanyi matora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe muri nyakanga uyu mwaka Perezida Kagame yatorewe mu nteko idasanzwe RPF inkotanyi yabaye kuri wa gatandatu ni inteko yabereye irusoro mu karere ka Gasabo yitabirwa n'abanyamuryango barirwa mu 2000 Perezida Paul Kagame rero yemejwe nk'umukandida wa RPF nyuma yo gutorwa n'abanyamuryango babarirwa mu 1935 bangana 99 n'igice kimwe ku ijana Yandi makuru reka mbabwire ko umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda wungirije ari mukuru arinda atangaje ko Burundi bwanze icyifuzo cy'u Rwanda cyo kugirana amasezerano yo guhererekanya abakekwaho gukora ibyaha ndengamupaka Burundi bumaze iminsi bivuga ko u Rwanda rwanze kubwoherereza abagize uruhare mu igerageza ryo guhirika ku butegetsi bwabwo muri Gicurasi 2015 busaba amahanga kurushyiraho igitutu kugira ngo rubikore Perezida Burundi Evariste Ndayishimiye yeze avuga ko aba bantu ari bo bwonko bw'umutwe witwaje intwaro wari ditabaro herutse kugaba igitero mu ntara ya Bujumbura na bubanza gusa u Rwanda rwarabihakanye mu byo u Rwanda rero rwasobanuye ko rwashingiyeho mu kutohereza aba barundi harimo kuba ari impunzi zirengerwa n'amategeko mpuzamahanga mukuru arindare mu kiganiro na Primo Media Rwanda yavuze ko yongeramo ko ibihugu byombi bidafitanye amasezerano yo guhererekanya abakekwaho ibyaha yavuze ko mu Burundi hari abanyarwanda bahahungiye nyuma yo kugira uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi n'abarundi 16 bagize uruhare muri Jenoside ati u Rwanda rwashatse kugirana amasezerano yo guhana abantu b'Urundi Burundi ati barabyanga ati hari abantu benshi cyane bakiye ko Jenoside yakozwe hati hano mu Rwanda mwaka w'1994 bahungiye Burundi ati baba ari abanyarwanda cyangwa se baba bagahano ati nabo bayikoze umuvugizi wa guverinoma wungirije yavuze ko Burundi bushobora kutoherereza abantu babwo atari ko bufite inshingano yo gukora iperereza ati hanyuma rero rukaburanisha gusa ngo ibyo ntibyakozwe kubagize uruhare mu igeragezwa ryo guhirika ubutegetsi bw'u Burundi bari mu Rwanda ukuri arindare yasobanuye ko ubuyobozi bw'iki gihugu cy'igituranyi bwikuye mu biganiro byari bikomeje hagati impande zombi arimo ukuri arindare yasobanuye ko zimwe mu mpamvu zishobora gutuma uwahungiye mu gihugu atoherezwa zirimo kuba rero dosiye ye ikigwa kuba yarahawe ubuhungiro byemewe n'amategeko no kuba yarajuririye icyemezo kimusaba kimusubiza mu gihugu cye yahunze kandi ngo nibyo u Rwanda rero rwaganiragaho n'u Burundi ati ntekereza ko ibyo bintu ari byo twaganiragaho ari nayo impamvu rero abarundi ati batatubwira impamvu bafashe icyemezo cyo kuva muri ibyo biganiro ubushinjacyaha bukuru bugaragaza ko kugeza ubu hari abantu bagera ku 1,148 bakiyisha ubutabera barimo abacumbikiwe n'ibihugu bihana imbibi n'u Rwanda ndetse harimo n'abari mu gihugu cy'u Burundi mu yindi makuru reka mbabwire ko umucunguzi Izere Joseline wavukiye mu karere ka Nyaruguru yatangaje ko yatangiye kujya mu nzego z'ubuyobozi akiri umwana muto ku buryo ngo byamuhaye amahirwe yo kwitabira ibikorwa by'inteko ishinga amategeko y'Ubwongereza afite imyaka 18 gusa uyu mukobwa imyaka 24 yakuze afite inzozi zo kugirira abanyarwanda akamaro mashuri yisumbuye yize amasomo ya siyansi yafatwaga nk'ashobowe n'abahungu gusa ndetse na kaminuza ayikomerezaho uyu mukobwa rero wize afashwa na Imbuto Foundation yagiye agira amahirwe yo kwitabira ibikorwa bikomeye cyane kubera gufata inshingano z'ubuyobozi akiri muto ati nishimiye ko navukiye mu gihugu by'amahirwe umwana w'umukobwa giha urubuga umwana w'umukobwa kugira ngo agaragaze icyo ashoboye
ibi ati byanyuze muri gahunda zitandukanye ati nge nibuka ko natangiye kwitoza abuyobozi nkiri muto ati binyuze muri gahunda ya komite z'abana iri ku rwego rw'umudugudu ati kugera ku rwego rw'igihugu aho natangiye gufata inshingano nkiri muto ati ntangira kandi no gutekereza kucyo nakora kugira ngo ngirire abantu akamaro ndetse n'igihugu muri rusange mucunguzi yavuze ko kugirirwa icyizere byamumwatsemo ubushobozi butuma akomeza kugira amahirwe yo kugaragaza ko umukobwa ashoboye haba mu Rwanda ndetse no mu mahanga ati muri 18 nagize amahirwe yo guserukira igihugu magarariye abana b'abakobwa mu gihugu cy'Ubwongereza ati muri House of Lords Chamber event ati namwe mwibaze umwana w'umukobwa uturutse mu karere ka Nyaruguru ufite imyaka 18 ahagaze mu nteko ishinga amategeko y'Ubwongereza atanga igitekerezo cye adategwa ati bigaragaza ko ijwi ry'umwana w'umukobwa ryumvikana ati haba ku rwego rw'igihugu ndetse no ku rwego mpuzamahanga uyu mukobwa yitabiriye inama ya Women the River iheruka kubera mu Rwanda ndetse n'umwe mu bagize itsinda ryitwa Global Young Influencer Group ikora ubuvugizi ku isi hose hagamijwe kurandura inzitizi zose zikibangamiye umwana w'umukobwa mu iterambere ati imbuto igihugu cyacu cyabibye yo guha umwana w'umukobwa urubuga ngo agaragaze ibyo ashoboye ati yarasagambye ati kuko ubu ndi gutanga umusanzu ku gihugu cyanjye ati menyujije muryango nkorana ati witwa Impanuro Girls Initiative aho dufasha ati abagore n'abakobwa bafite ibibazo bitandukanye kugira ngo biteze imbere bagire ubuzima bwiza bufite intego tukaba tumaze rete kugera kuri kubarenga 2500 kandi turakomeje mucunguzi Izere Joseline numwe mu bagore b'abakobwa n'abakobwa bagaragarije bagenzi babo ko hari aho bageze kubera ubuyobozi bwiza mu muhango kwizihiza umunsi w'umugore wabereye muri BK Arena tariki ya 8 Werurwe 2024.